Mwaramutse uri ntumwa ya RCD ya president wa parti Azarias Ruberwa no Minembwe twagomba kumenya intego y'uru rugendo rwanyu no Minembwe intego yacu imwe objectif ebyiri ya mbere nuko naninze ku bonana n'abaturage kugira ngo tutegure ibintu by'amatora bizaba mu minsi iri imbere intego ya kabiri ni uko twari tuje gusa kandi gufungura biro zacu za RCD nyuma y'igihe kitari gitoya cyari gishize tudafite biro hano ariko se RCD twari tugize igihe kirekire tutabona biro yayo kandi ariko rero kubera iki mwahisemo kuzana biro yanyu nyuma y'imyaka irenga hafi 20 hano mu Minembwe hatariho biro ya parti kubera iki urashobora kubwira abari ko batwumva ayo mpamvu zinyuranye ariko impamvu nyamunini cyane urabizi ko habayeho tuvikana twabiranze amaparti kandi uzi ko twebwe igihe kimwe twabaye muri opposition radicale uburyo wenda tutamwikanaga neza nabo n'abari mu bafite pouvoir ubwo rero kubera imyumvire itari imwe abantu badufataga nk'aho tutari mu gihe ari ikindi kibazo bakagifata nk'aho ari ikibazo ari indi ntambara y'ubundi buryo ariko ubu ngubu rero twahisemo kujya mu cyo twise FCC Front Commun pour le Congo iyo FCC rero ni ihuriro ry'amashaka yose ya Congo ari muri pouvoir amwe ya opposition n'ayandi ya majorité présidentielle ubu se RCD yagigerageza mu matora menshi gutanga abakandida bayo haba abadepite cyangwa se umukuru w'igihugu ubu se mufite ikihe cyizere ko mushobora kuzatsinda aya matora dufite icyizere cyinshi wabonye ko dufite abayoboke benshi hano ejo warabyirebeye wenyine hariya mu gihe twafunguraga biro abantu bari benshi cyane kandi bishimye ndetse bagaragaza ko RCD ibakuye mu bwigunge mu bibazo by'ubwoba no gutinya ubwo rero dufite icyizere neza yuko RCD izatsinda kandi n'ubundi ntabwo tutigeze tuba mu matora urazi yuko amatora agize igihe ataba muri Congo igihe twari tuyafite ahubwo twari dufite n'abadepite benshi yego hagiye haba amadefection abadepite bamwe bacu batuvamwo bitewe n'intambara za politiki zari zihari zinyuranye ariko ntabwo tutigeze kuba mu matora twanabayemo ndetse ahubwo dufite imbaraga nyinshi ubu se mufite icyizere kihe ko mushobora kuzatsinda icyizere turagifite rwose kuko ubu dufite abaturage urabizi ko dufite abaturage kome nta ntambara iyo ya politiki zihari nk'uko nabikubwiye urumva yuko nta kindi kandi kizabibuza abo twari dusanganywe bazagaruka kandi badutore aravuvugwa amakimbirane muri groupement ya bijombo muri territoire ya Uvira mu gihe turi ko twitegurira amatora itariki 23 z'ukwezi kwa 12 uyu mwaka bivuga hiki murabona biriya bitazahungabanya amatora muri groupement ya bijombo harimo ibibazo ariko kandi ntabwo bizahungabanya amatora ni ibintu nibwira yuko wenda bizarangira kuko hari byo abategetsi barimo bakora perezida wa repubulika wenyine arabizi kandi abishyizemo imbaraga ubu hari imiteguro yo kugira ngo bagende bahashe ziriya ngabo n'iriya mitwe yitwaje intwaro hariya hari n'ibiha bikorwa ingabo zizazamuka ndetse wenda nizeye neza kuko ibyo twamubwiye kandi yabyumvise hariho n'amadelegasiyo yagiye agenda aje gutegura kugira ngo abantu basubire kandi basubire bagaruke mu byicaro byabo
twizere ko mbere yuko amatora aba umutekano n'abantu bazoba bagarutse hariya muri kiriya cha jumba urabivuze twirabyizeye turabyizeye kuko mu byukuri hari byihabikorwa hari byihabikorwa mu nzego zo hejuru twebwe twinde twabaye mu manama menshi arimo shaka ibisubizo by'iziriya ntambara oze bukuru urumukandida muri aya matora turi ko twimirije kujamo urumukandida muri parti ya RCD mu rwego rw'intara ariko se niki catumye ushaka kuziyamamuriza uwo mwanya wangiye kubivuga neza urabona RCD jo niba warabaye hariya twagumye kuvuga intego za RCD ku gihugu cyose ko ari bonne gouvernance ari cohabitation pacifique ari le progrès social cyangwa se développement ya karere rero muri izo muri ayo objectif twebwe RCD twahisemo kugira ngo turebe akarere k'iwacu tukazamura kuzamura akarere k'iwacu tuzana imiyoborere myiza mu gihugu mu baturage demokarasi gutera imbere cyane cyane ku habitation pacifique ino wacu nibyo byabuze kandi urabizi neza ko muri province nta badepite twari dufite ubwo rero twebwe dufite icyizere yuko tuzatambutsa umudepite nka RCD ubwo rero ibyo ngibyo bibazo mvuze tukabikemura kandi tukabizana mu baturage umukandida wanyu mu rwego rwa perezida wa repubulika azabande azaba Emmanuel Ramazan Sadari niwe twasisemo nka FCC FCC ni Front Commun pour le Congo ubwo rero iryo huriro ririmo majorité présidentielle rikabamo natwe twese ibyo bise ama groupe ma politique ne twahisemo Emmanuel Ramazan Shadari niwe tuzatorera kandi twabibwiye n'abaturage yuko nta wundi ari uwo nguwo mukandida twese duhuriyeho murakoze murakoze imurenge.com